We born to live and we live to die. Tuvukira kubaho tukaberaho gupfa. Ni itegeko karemano, ntacyo wabihinduraho wowe nk'umuntu cyangwa itsinda ubarizwamo. It's universal natural law of survival of species and humankind. Ni itegeko karemano ry'isanzure mu bijyanye no kubaho kw'ibiremwa ndetse n'ikiremwa muntu bwacyo. Rimwe uzajya mu birori by'amavuko bikurikirana n'ibyo gushyingirwa, nyuma yaho biheruka ibyo gushyingurwa, igihe n'ubuzima ubwabwo buzaba burangiye maze utange indi paji nshyashya y'ubuzima. Mu munota umwe ku mpuzandengo hapfa benshi kandi hakavuka abandi benshi. Benshi nabo ntabwo babura mu birori by'ubukwe, tutirengagije n'abirengagiza ibirori by'ubukwe bakabana n'abagore n'abagabo mu myitwarire n'iyo ya kimeza igamije kororoka, maze nyuma ya byose agakurikiraho kurangira ko abantu bari bo cyangwa nawe ko umuntu wari we ukurikije itegeko karemano ryo kubaho no gupfa nk'uko bibivuga. Hagati aho mu itangiriro rya byose habaho guseka, impundu, guhimbarwa ndetse no guhimbaza, gusangirira hamwe n'ibyo umunyarwanda yise ngo ni ubunyano. Maze uwibarutse yicaye aho ngaho nk'umwamikazi, umugabo we nawe yicaye aho nk'umwami, nk'uwibarutse intwari ariko izamurokora cyangwa se izamurwanirira, nk'uwibarutse indwara nshyashya izamufasha kurwana urugamba. Kandi koko biba ari byo, abazaza kumufasha urugamba kururwana, nk'uko umuhanga mu mitekerereze, umwami w'abami guturuka muri Israel kugeza muri Ethiopia, Solomon Dynasty, mu nyandiko zimaze ibinyejana n'ibinyejana, avuga ngo Fraternatus alios malos, cyangwa se ngo umuvandimwe aberaho gukura abandi mu makuba. Imigani 17:17. Sinzi uko byakakirwa, uko byafatwa, uko byagenda se mu gihe ubashije kubyara umwana ntabashe kumva, ntabashe guhumurirwa, ntabashe kumvisha uruhu cyangwa gusensinga, ntabashe kubonesha amaso cyangwa kumva ibisharira n'ibirura, ariko byibuza agasigara abasha kuvuga. Ese ubundi yavuga icyo atumvishe, atabonye, atahumuriwe, atakojeje uruhu rwe ngo yumve? Mbega ubu twakwita living dead cyangwa umupfu muzima. Mu magambo make niko nabyita. Nk'uko na mbere ubundi ubuzima nabwo ngo ntabwo burangira, nk'uko kuva na mbere mukabwibwa k'ibihe ngo bwahozeho, ubuzima bukuvana mu busa bukakugabira kubaho, ariko nyuma yaho n'ubundi bukagusubiza muri bwa busa, maze bwo bugakomereza ahandi, ku wundi muntu, ku kindi kiremwa, ku kindi gikwiye kubaho, maze nacyo kikiko kibaho cyangwa gifite ubuzima, ariko we byararangiye. Mbega ubaye nk'aho bwambuwe, maze nabwo bukikomereza urugendo rwabwo, nawe ukagira iherezo nk'iryo ngiryo. Ubuzima buramburwa, ntabwo burangizwa, kuko niba upfa, kuko ubwo nibwo bugena kubaho, ubwo bufite kubaho, bukabaho mu cyitwa urupfu cyangwa ubuzima, kuko nabwo ubwabwo ari ubuzima, niko kubaho. Ubundi mu buzima busanzwe bwa muntu n'inyamaswa zimwe na zimwe, ntabwo byoroha kwakira ko uwawe cyangwa uwo waruzi wapfuye cyangwa yambuwe ubuzima, cyangwa se ko yapfuye nk'uko benshi babyita, cyangwa nk'uko twese tubyita mu buzima busanzwe bwacu no mu mibereho yacu ya buri munsi n'ubuzima twisanzemo. Ni ikintu tuzi kuva mu kabwibwi k'ibihe kacu tukivuka kugeza n'ubu ngubu. Tuzi ko ubuzima tubwambara, nyuma yaho tukabwamburwa tukagenda, tukitwa ko twapfuye. Ariko kumenyera ko urupfu rubaho, ruza ubundi rugatwara umuntu, rukamwambura ubwo buzima, cyangwa se ubwo buzima bukamwiyambura, nabyo byitwa urupfu. Ubundi mu yandi magambo, ubuzima ubwabwo ntiburangira, ahubwo buramburwa nk'uko nabivuze hejuru. Ubuzima bukuvana muri silent mood cyangwa se mu mutuzo,
cyangwa se mu busabusa, ariko ku mugoroba w'ibihe n'ubundi ukagusubiza muri bwa busabusa. Ntacyo uzana, nta n'icyo usubiranayo. Nk'uko Yobu yabivuze ngo navuye mu nda ya mama ntacyo nambaye, nzasubira mu nda y'isi ntacyo nambaye. Mbega nta na kimwe afite, kuko ibiko yabisanze ni nako yagombaga kubisiga. Bivuze ngo nta na kimwe ari gusubira nayo muri ubwo busa, uretse ubusa n'ubundi yavuyemo yagombaga gusubira nayo, bigasa naho bitangiye bundi bushya. Mu gihe umwami w'abami Alexander the Great, Alexander le Grand, nawe yabivuze neza mu bushorishori bw'ubuhangange bwe. Usibye kuba yarazengurutse isi yose n'amaguru, hafi cya kabiri cy'isi yose n'amaguru, ngo ni n'umuntu wakundaga ubuzima cyane ndetse atinya urupfu ku rwego ruri hejuru, ariko we ntatinye kwambura ubuzima abandi bantu. Uhereye ku bo yizeraga cyangwa se abizerwa be, yabiciraga imbere mu ruhame, imbere y'abaturage n'abasirikare bose, kugira ngo abereke ko nta n'umwe yababarira ukoze ikosa. N'abasirikare basanzwe bikagenda bityo. Ariko kuba yaratinyaga urupfu bingana gutyo ntibyamubujije gutsinda ingamba yagiye arwana, guturuka muri Macedonia cyangwa se Ubugiriki bwa kera, kuzamuka kugeza muri Mesopotamiya, Misiri cyangwa se Egypt y'ubu, tutibagiwe n'Ubuhinde. Kuva tariki 21 z'ukwa karindwi muri 356 mbere ya Yesu Kristo kugeza 10 cyangwa 11 z'ukwa gatandatu muri 323 mbere ya Yesu Kristo, ubwo ubuzima bwa Gra nabwo bwari burangiye ku myaka y'32. Ngo yabaye umujenerali akiri muto, ubwo yari yambitswe ikamba na papa we wari umwami w'abami nawe, Philip wa kabiri the Great. Yambitse ikamba umuhungu we igihe umuhungu we Alexander the Great yari afite imyaka 20, maze atangirana urugamba rwo kurwana azenguruka ibihugu byose, yagura Babylon ayigira ngari. Ubundi benshi bamwita Alexander the Great, ariko Abahinde si bamubona nka the Great, ahubwo Abahinde bamubona nka Idiot, Alexander w'ikigoryi, kubera uburyo yatinyagamo urupfu, ndetse bigatuma nabwo yica abantu nk'uwica amatungo magufi. Ni iki cyatumye rero Abahinde ubungubu bamwita Alexander Idiot, kandi abandi mu babayeho mu mateka natwe ubwacu turimo tukaba tumwita Alexander the Great, Alexander w'igihangange. Ibyo byaturutse he? Reka tubyumve. Nuko akora urugendo rurerure agiye mu Buhinde, agiye kureba uwo bari baramubwiye ko afite amazi, ariko amazi akiza, amazi adatuma umuntu adapfa, Fountain of Life, Water of Life. Ngo yitwaje ingabo ndetse n'abarinzi, mbega nk'umwami w'abami. Ngo yaje kumugeraho, amaze kumugeraho asanga arimo aramedita cyangwa akora umwitozo w'ubwonko na roho. Ngo ikintu Alexander the Great yakoze ni uko yaje kumureba amusumira n'umujinya mwinshi, ngo namurangireho amazi yatuma adapfa ari. Maze uwo muntu amurebye abona Alexander ntabwo yava ku bintu, arangije aramwikiza. Yamubwiye nk'umwikiza, anamubwira ngo zenguruka uwo musozi wose wari uri inyuma yabo, bawuzenguruke. Namara kuwuzenguruka garabona ahantu hari amazi, ayo mazi aze kuyanywa. Alexander the Great yazamutse umusozi uri kumwe n'ingabo ebyiri cyangwa se abarinzi babiri. Ageze mu mpinga yawo abona ko uwo musozi atawurangizanya nabo, kuko ngo ashobora kugera kuri ayo mazi ngo nabo bakayanywaho ngo ntibapfe. Maze aribaza ngo ubusubu koko tuyanyweyeho turi batatu tukaba badapfa ku isi turi batatu, urumva byaba ari byo? Arabihakana. Arangije arabwira ngo musigare hano. Abarinzi baramwumviye barasigara. Alexander the Great ageze kuri ayo mazi, ayuye mu kiganza agiye kunywa, maze yumva igisiga hejuru
kiramubwira ati ubu ngubu ndeba gutya nanyweye kuri ayo mazi, imyaka mbayeho sinayibara, nabonye bene wacu bapfa maze njyewe nsigaraho, nabonye byinshi nifuza gupfa ndabibura. Mbega inama nakugira ntabwo wayanywa, kuko nanjye uko mbayeho ntabwo mbyishimiye, kandi nawe sinshaka kutabyishimira. Kubaho igihe kirekire ntabwo ari byiza, ugeraho ukabihaga ukabirambira ukifuza gupfa. Mbega gupfa ku rundi ruhande bimeze nk'umugisha. Alexander the Great ngo yabitekerejeho, arangije ngo amazi yari yayoye ayasubiza mu iriba, aragaruka. Mu gihe umwami w'abami w'Ubushinwa wa mbere nawe ngo yamaze gukusanya abashinwa bose n'imiryango yose y'abashinwa, ngo amaze kuyishyira hamwe gashaka umuti wo kudapfa, yariye amabuye maze kuyarya kamushwanyaguza ibihaha byose, yari amabuye y'agaciro ndetse n'umutima. Ibyari kumuramira ashaka kudapfa ahubwo bimwihutisha bimujyana ku rupfu. Reka twigarukiye kuri Alexander the Great cyangwa se Alexander the Great. Ngo igihe cy'ubuzima bwe cyarageze, ubwo yumvaga arwaye ageze kure yenda gupfa. Abaganga bose bari bagerageje b'ibwami, habuze n'umwe ndetse wabasha kumuvura, habuze umuti. Ari nabyo yitegereje akuramo ibanga rimwe, avuga ijambo rigira riti burya umurwayi yicwa no kuvurwa n'abantu benshi. Maze mukabwirwa ko ubuzima bwe agiye gupfa yiyemeje, avuga ijambo asa n'utegeka abantu bari aho, ariko ababutegeka uburyo bazamushyingura. Arababwira ngo nimujya kunshyingura muzasiga amaboko yanjye hejuru, kugira abazasigara njyewe the Great wakoze ibitangaza, nkazenguruka hose nkarwana nkatsinda urugamba nkiri muto, amaboko yanjye muzashyire hejuru kugira batazabona ko mu byo naruhiye nta na kimwe nsubiranyeyo. Naho ubuzima nabwo ngo bugire iherezo ku muntu, ubwo buba bushaka kwimuka ngo bujye ku wundi cyangwa bujye mu kindi kiremwa, dore ko twabonye ko nabwo butarangira. Kandi ngo urupfu narwo ruriho nk'uko turiho, urupfu narwo ruriho nk'uko turiho. Mbega narwo ngo rushobora kuba rega rutariho natwe tutabaho, kuko ari kimwe mu bigize ubuzima bwacu. It's one of the segment of our life, icyo twita ubuzima. Hari imyizerere imweho nko mu Buhinde, idini rya Hinduism ryizera ko habaho ubwihindurize, reincarnation. Ngo umuntu apfa, yamara gupfa akavukira ahandi. Ibyo nabyo biri mu bihamya neza ko ubuzima butarangira. Tugarutse kuri the Great ho gato, Alexander, bivugwa ko ukurikije agenda cyangwa se diary y'abastronauts b'u Babiloni, cyangwa se bari bashinzwe gucunga ikirere n'isanzure, bavuga ko yapfuye ari nijoro tariki 6 z'ukwa 11 muri 323 mbere ya Yesu Kristo, afite imyaka 32. Ibi byabaye mu ngoro ya Nebukadinezari wa kabiri muri Babiloni, aho ni muri Iraq y'ubu. Hagati aho umufilozofi w'umuhanga mukuru wa filozofiya cyangwa se ugukuruza wa filozofiya y'uburengerazuba mu bijyanye n'imitekerereze, nawe ku rupfu hari icyo avugaho. Icyo avugaho ni uko avuga ko urupfu rushobora kuba ari umugisha ariko w'ikiremwa muntu kibona uruta iyindi yose. Akongera akavuga ngo umuhanga ashakisha urupfu ubuzima bwe bwose, niyo mpamvu ubuzima buba bubi, naho urupfu rutajya rutera ubwoba ku muntu w'umuhanga. Mwibuke Socrate yapfuye bamuhaye umuti bitaga Pennylock, ushwanyaguzaga ibihaha n'umwijima ndetse n'umutima.
mbere yo kunywa arabanza arakaraba agira ngo areke kurushya ngo abagore baza kumwoza, abanza akarabe mbere, maze arangije arapfa. Bamushinja ngo yagumuraga urubyiruko rw'icyo gihe arwanya leta antene. Urupfu ni umugisha, naho umubabaro uva mu rupfu nawe urakomeza, nk'uko umuhanga Friedrich Nietzsche yabivuze ngo ikitagushyize hasi kiragukomeza. Umubabaro nawe nta ikintu kitarengwa, umubabaro ni ikintu cyarengwa nk'uko n'ibindi byose byarengwa, kuko umubabaro nawo ugira ibyiza byawo, nk'uko igisubizo cy'ijuru ari amanywa kandi igisubizo cy'amanywa kikaba ijuru. Nta rupfu nta buzima, nta buzima nta gupfa. Ikiganiro ni Karma, ijwi mwumva ni rya Kwizera Innocent. Murakoze. Hasta luego.